Yesu ashimwe bene data tubahaye ikaze ku munsi wa 18 uru rugendo rw'iminsi 40 twatangiye aho turi kubohoka kandi turi kubona Imana ikora ibitangaza mu buzima bwacu reka dutangire dushima Imana ku bw'uru rugendo nawe itugejeje kandi nibyo igiye gukomeza gukora mu buzima bwacu mwami mwiza mana ishobora byose turagushimiye ku bw'uyu munsi turagushimiye ko uri Imana idukunda turagushimiye ko uri Imana iri kumwe natwe turagushimiye ko uri Imana yifuza kutubohora turagushimye mwami komeza uzubane natwe mwami kongeye kugira umwami w'amateraniro ngwino uyobore mweka mwuka wawe aganze kandi abariwe ugenga ikiberano cyose mwami ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo dusenze twizeye amen urakwiriye gushimwa mwami w'igitangaza izina ryawe rishyirwe hejuru Uzo kwa
uzo kwa mama uzo kwa mama uzo kwa muri mana uzo kwa muri mana uzo kwa mama uzo kwa muri mana uzo kwa uzo kwa mama uzo kwa mama uzo kwa muri mana uzo kwa muri mana uzo kwa muri mana uzo kwa muri mana uzo kwa mani bihebjos uri mani bihebjos imani bihebjos Mwami uzahorura Imana uzahorura Imana ibihe byose uzahorura Imana mu buzima bwacu niyo mpamvu mwami twifuza kurushaho gusa nawe niyo mpamvu twifuza kurushaho kubohoka reka mbasabe bene data dufata umwanya wo gusenga mbere yuko twinjira mu ijambo ahuri waba uri ku kazi waba uri mu rugo ufata umwanya dusenge ari ibintu nka bitatu nifuza ko dusengeramo uyu munsi twize mu ijambo ry'ejo ejo twatangiye tubona abisirayeli bitotomba bitotombera imana bitotombera musa ndagusaba mwene data ngo ahuri usaba imana ikurinde kwitotomba kuko kwitotomba bishobora kukubuza gugutinza mu rugendo bishobora kukubuza kubohoka kandi aricyo twifuza reka ahuri uzamura ijwi usengere mu mutima niba udashobora kuzamura ijwi ariko usenge usaba imana igukize umwuka wo kwitotomba kuko ni ikintu kibi kandi gishobora kutugiraho ingaruka muri uru rugendo Mwami tuzamuye amajwi yacu muri uyu munsi mwami turagusaba ngo ututabare mwami uduhe kunyurwa uturinde kwitotomba mwami nk'uko abisirayeli bitotomba mwami bitazavaho bitubera imbogamizi muri uru rugendo mwami turasenga ngo nubwo hari byinshi tutishimira nubwo hari byinshi tubona bitari byiza mwami turagusaba ngo uduhe umutima unyuzwe mwami mwiza kandi mwami uduhe kubona ibintu nk'uko ubibona uturinde kubirebesha amaso yacu nk'abana b'abantu mwami uduhe kubona nk'uko ubona mwami turagusaba ngo uduhe umutima unyuzwe mwami utwereke ibyo dukwiye kugushimira hari byinshi byo gushima mwami reka nitwite kubiri negative gusa ahubwo mwami turebe n'ibyo byiza wakoze mwami naho tutishimye mwami twigishe kugusanga tugutakambire kuko tuzi ko tuzi neza kuri Imana itwumva mwami turasenga dusengera itorero ryose mwami ngo nuwaba yaratewe n'uwo mwuka mwami umukize mu izina rya Yesu twanze umwuka wo kwitotomba mu izina rya Yesu amen amen Amen. Hari ikindi kintu ejo twabonye ku murongo wa 14 dusoza kiriya gice ngo horaho yabwiye Musa ngo andika andika bizakubera urwibutso mwene data reka uru rugendo rw'iminsi 40 reka rugusigira urwibutso reka ntituzibagirwe ibyo Imana yakoze mu buzima bwacu reka niba utarananditse dusenge kugira ngo Imana ikwibutse ari kugira urwibutso usigarana reka iminsi igira iki gusigira atari ukugira ngo ubyandike gusa ahubwo ihindure n'ubuzima bwawe niba ntakirahinduka Imana irahari kandi iratwumva zamura ijwi ryawe ahuri usaba Imana kugira ngo igusigire urwibutso igira ibyo ihindura mu buzima bwawe iyi minsi 40 nizakubera imfabusa ahubwo izaba iminsi yo guhindura amateka reka ngusabe wongere usenge Imana uyisabe igusigire urwibutso igira ibyo ihindura mu buzima bwawe iyi minsi 40 n'ibiminsi ikomeye kandi ihinduye ikubohoye mwami mwiza turi imbere yawe turacyari imbere yawe papa turagusaba ngo iyi minsi 40 reka nibe gahunda y'itorero reka nibe programme iraho ngaho ahubwo ibe iminsi yo kubohora ibe iminsi yo kutubohora ibe iminsi yo guhindura ubuzima bwacu ibe iminsi yo guhindura itorero ibe iminsi yo kutwongerera imbaraga ibe iminsi yo gukura ibyo byose byawe byaratunaniye mwami tubohoke mu izina rya Yesu turasenga mwami dushyize hamwe nk'itorero kugira ngo ugiraho dukura naho tugeza mwami kandi mwami turagusaba ngo uzaturinde kubyibagirwa mwami hari igihe utugirira neza tukabyibagirwa ariko mwami turasenga ngo ntituzibagirwe ineza yawe ntituzibagirwe ibikomeye wakoze mu buzima bwacu muri iki gihe mwami reka nuwo ngutarabyandikaga
reka mwami wongere umukebure wongere umukangure mwami atangire yandika iby'umugirira yatangire yandika ineza yawe mwami turagushimiye kuri imana yifuza kugirana amateka natwe turagushimiye kuri imana ikora kandi uri imana igira inzibutso mwami reka tugirane nawe urwibutso mwami reka tugire ibyo twandika reka tugire ibyo dusigarana reka ugire ibyo uhindura mu buzima bwacu mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen ikintu cyanyuma nifuza ko dusengera umushumba yakivuze ejo bundi dusoma mu Baheburayo 12 ngo hari ibyaha bitubuza kugenda hari ibyaha bitubuza kugera aho dusiganirwa tugera reka dusenge imana ikomeze ibiduhishurire reka tube open dusuka imitima yacu imbere y'imana niba ari n'icyo ngicyo wumva kigikomeye reka muri uru rugendo dusaba imana iduhe imbaraga yo kubihindura reka buri wese aho ari yongere yitekerezeho yongere yisuzume yibaze se niki mwe kurekura muri iminsi 40 niki kintu kimbongamira muri iminsi 40 kugira ngo tube turi ubwoko bw'Imana bushimwa n'Imana ndetse bushimwa n'abantu mwami mwiza turacyari imbere yawe turagusaba mwami ngo uze wongere utwezesha amaraso yawe uduhe imbaraga mwami zo kunesha icyaha n'igisa nacyo mwami wongere uduhe imbaraga kongere twezwe mwami tube ubwoko bushimwa nawe tube bitambo bishimwa nawe mwami imana turagusaba mwami ngo ukomeze utwuzuze imbaraga ugendane natwe mwami muri uru rugendo uturinde ibyo byaha byose bitubuza kuba abo wifuza ko tubaho ubundi duhe imbaraga zo gukora neza no gukiranuka ni mu izina rya Yesu dusenze twizeye amen amen ya Yesu abaho umugisha reka tujye mu mwanya mwiza w'ijambo twakira umushumba kugira ngo tugeze ijambo ry'uyu munsi murakoze Imana ibahe umugisha amen Bruno arakoze kutuyobora neza mu gusenga Imana yacu no kuduha intention de prière cyangwa ibyo dusengera bifasha wowe utari uzi uko uza gusenga uyu munsi Imana yacu ishimwe cyane nezerewe Imana mu mutima wanjye nezerewe Imana kubwo y'amasengesho nzi neza ko nawe unezerewe mwene data nezerwa kuko Imana yakuremeye ibihe yakuremeye ahantu mushobora guhurira izina ryayo rihabwe icyubahiro cyinshi cyane rero turakomeje turi ku gice cya 18 niho turi uyu munsi twumva iki Imana iriho itubwira ihimbazwa iteka ryose mbere yuko dukomeza hari icyo nifuza kukubwira wowe udukurikira uze kukibwira n'undi wararitse murabizi ko twararitse benshi bashobora kugendana natwe uru rugendo ndagira ngo nkubwire ngo kuva twambutse inyanja itukura twatangiye urugendo bishoboka ko mu buzima bwawe ari iki gihe Imana iguhaye cyo gusobanukirwa ibintu turimo nibi Imana ikwexpose imbere y'ijambo ryayo kugira ngo umenye imvugo yayo umenye ijwi ryayo umenye umutima wayo Imana igushyize ahantu ugiye gutangira kumenya uko yagendanye na Isirayeli ibyo yabahuguraga ibyo yabakosoye ibyo yabashimye aho wumva Imana inezerewe aho wumva bahinda umushyitsi jya wishyira mu mwanya wabo uzumva Imana ikwigisha ngo dore uko ndemye nta bagendana batasezeranye Imana yaducunguriye kugira ngo tuyimenye iguhaye uburyo bworoshye bugusanga aho uri umunsi ku wundi kumenya iyiriyo kumenya uko ikora kumenya ibyo yanditse n'ibyo yahamije n'ibyo yategetse byabaga bivahe uraza kubimenya muri uru rugendo uriho usengera ibikubabaje wizera ko Imana ibikora ariko hawa amahirwe kandi twese utabona natwe tukwigisha nta na rimwe kwiga birangira duhawa amahirwe yo kwiga Imana gushorera imizi mu kumenya Imana uko wumva Imana umenya Imana bizajya bikuringaniza ntabwo bizongera kuba inkuru mu rusengero bakubwira ugiye kumenya Imana Yesu aguha umugisha ugiye kumenya Imana ugiye gusobanukirwa Imana
ugiye kugenda wumva ubugari bwayo n'imbaraga zayo noneho bitume mugendana udahora usa n'uhanutse hejuru ahubwo wumva urugendo ukurumeze mana ndabigushima mana data nguha icyubahiro ndagushimira umuteguro mwiza wawe ndagushimira urukundo dukunda ndagushimira ko muri gahunda imwe ubasha gukoramo ibintu byinshi byinshi cyane muri gahunda yitwa tubohoke tubohoke tuzu tubohore utuvane mu byadutsikamiye mu byaduhangayikishije mu byadutesheje igihe ku misozi tuzengurutseho kenshi ugiye kutwigisha uriwe uyemeje kutwigisha uriwe uyemeje kumenya ko tumenye uko uteye uko ukora kandi ugiye kudushoboza kukwizera mana ntabwo nshidikanya ku rugendo rwa bene data rugiye koroha guhera muri aya masengesho haleluya ndagushima n'umutima wanjye wose ku urugendo rw'umuntu wese uri muri uru rugendo kuzageza umuhamagara rugiye koroha ntabwo muzongera kurwana ntabwo muzongera gusakuzanya buri muntu wese agiye kumva kuteye ukomeze ibyo ushaka ibyo ukunda kandi ugiye kumushoboza kubikora ngo ayicyubahiro ndagushimiye nkweretse rero ibyo ngiye gusangira na bene data urabizi nawe ko ntaho nabyize urabizi ko nshobozwa nawe umpaye imbaraga urahumeka tukavuga mwami reka nkwemerere uhumeke mwami urondore mwene data uvugire muri mwene data ukoze urutoki aho ushima gukora kandi umushoboze kwakira no kumva no guhinduka kubw'icyubahiro cy'izina ryawe ryera aho urivuga ngo amen Yesu ashimwe chapitre 18 niho tugeze kuri uyu mugoroba nzi neza yuko warangije gusoma ndiringira cyane ko wasomye icyo nacyo ni ikindi gitambo wowe ubwawe ugomba kwitambira ntugategereze ko tugusomera ujye uba wasomye biroroha cyane icyo gihe ko tugendana nicyo usabwa nta bindi bintu byinshi uri usabwa gusoma warangiza ukaza ugatega amatwi ugahabwa izo ugiye gusengera 18 rero ndasoma umutwe uravuga ngo Yetiro sebukwe wa Mose amusanga mu butayu ngiye gusoma kuva ku murongo wa 10 kugeza kuri 12 ndavuga ku bintu bibiri ndavuga sebukwe aza asanga Mose igipande cya kabiri ndavuga inama mu buyobozi bwa Mose ubwo ndaza kwasoma mu gice cya kabiri ka rero nsome 10 kugera kuri 12 wumve ko kamere ku 8 Mose atekereza sebukwe ibyo Uwiteka yagiriye Farawo n'abanyegiputa byose abahora Abisirayeli n'ibyabaruhije mu nzira byose kandi Uwiteka yabakijije yatirashimishwa n'ibyiza Uwiteka yagiriye Abisirayeli byose kuko yabakijije abanyegiputa Yetiro aravuga ati Uwiteka himbarizwe yuko yabakijije abanyegiputa na Farawo agakura ubu bwoko mu butware bw'abanyegiputa none kuva numvise ibyo bintu menye yuko Uwiteka aruta izindi mana zose haleluya kuko yanesheje abanyegiputa ubwo bashyiranaga hejuru ubwibone ubwo bishyiranaga hejuru ubwibone ngo bagirira Abisirayeli nabi Yetiro sebukwe wa Mose ajyana igitambo cyo koswa n'ibindi bitambo ngo abitambire Imana Aroni n'abakuru b'Abisirayeli bose baraza basangirira na sebukwe wa Mose imbere y'Imana Yesu ashimwe cyane mwene data umva ibintu byabaye Yetiro asanze Mose hejuru batubwira ko amusanga yaricaye asanga Mose yaratinze atuwamushyira Zipora cyangwa Sefora umukobwa we ari we mugore wa Mose reka mumushyire n'abana be babiri Gerishomu na Eliyezeri ati inganze mbamushyire agezeyo Mose arishima cyane barahoberana bibiri iratubwiye ngo Mose afata umwanya atekerereza sebukwe kuva burya batandukanye kugeza uwo munsi ibintu bikomeye byabaye Yesu ashimwe cyane sinzi niba iyo usoma bibiliya ushakamo umutima w'Imana ibyanditswe byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro kukwigisha kuguhugura kugucyaha kukubuza ibyaha kugira ngo wihane
ube muzima ubushitse ukora imirimo myiza nta kintu cyanditse muri bibiliya cyabayemo wazah ushobora kwibaza uti cyangwa ngufashe ubyibaze kuba zipora n'abana babiri baragiye uyi nkuru bakayitwandikira sa konta noneho kuba Mose aramusanganiye akamusoma akishima nabyo birabazwe kuba rero kuko yashoboraga kuza akamubwira ati ninde wakubwiye ariko kuba bibazwe bikandikwa ni ukukwigisha nanjye arangije ngo amutekerereze ibyabaye byose bene data ibaze kugira ngo Mose amubwire ati icara nkubwire kuva burya mwene data kuva dutangiye igice cya mbere wumvise inshuro bibiliya ishyira accent ku kintu cyo kuvuga ibyiza byabaye n'ibibazo byabaye ese urabyumvise ese wumvise inshuro bivugwa mukora urwibutso muvuga amateka abazaza bazabimenye none tugeze n'ahantu Mose abwirwa ngo vuga Bibiliya iravuze ngo amubwira byose ngo ibyabaruhije mu nzira ntabwo yavuze gusa ibyiza Imana yakoze yashyizemo n'ibyabaruhije nshuti y'Imana niyo usenga ujye ushimira Imana uyibwire n'ibikurushya Imana ntikakubona uvuga ibikurushya gusa ujye uyishima n'ibyiza bene so ntibakakumenyere kubikurushya gusa oh haleluya bene so b'inshuti zawe babandi mufatanya gusenga abo vurema waro wabonye mufatanije urugendo baruzi neza urugendo rwawe ntibakamenye deja no kumenya ni ikintu cyiza kuba byonyine ubasanga ukababwira haleluya yesu ashimwe wowe utajya ubwira abo mwabanye wowe utabwira abakuzi wowe utabwira abantu mwagendanye ngo ubabwire uti kuva burya rero naje gukizwa namenye yesu twahuye ndi muri ibi ubuzima bwari bunduhije butya byagenze gutya ese urabyumva ko ari inshingano yacu no kubivuga ni ikintu cyiza Imana ishima noneho Imana inavuze n'ukuntu bivugwa abantu nibakuganiriza ntibakakumenyeho gusa ibyakuruhije ntibakakumenyeho gusa ibyakurijije nyamara nabyo bifeza partie de ta vie nabyo biri mu buzima bwawe twe kubyirengagiza ariko wumvise neza ko Mose atwigisha Mose umugaragu w'Imana abwira sebukwe wa muntu Imana yamwoherejeho kuko buryo urugendo rwari mu Imana amubwiye byombi amubwiye ibyashima amubwiye ibyashima amubwiye ibintu yabonye w'Imana anamushyiriyemo ibyabaruhije ngo byose nzi neza ko wumvise iki Imana igusaba ushobora kwicara ukavuga uti ni ibyanjye ushobora kwicara ukavuga uti ariko se abantu njye kubabwira amakuru yanjye harya baranshinzwe ntushobora kumenya iyo uvuga imbaraga y'Imana ikikora ntushobora kumenya uvuga ibyiza cyangwa ibibazo wahuye nabyo ntushobora kumenya uruhuka ntushobora kumenya ahantu ushobora gukoreza umuntu akavuga tuzi kuvuga nitaruye yesu ashimwe cyane Imana yo mwijuri ihabwa icyubahiro cyinshi urabyumvise noneho rero amaze kumutekerereza umva icyavuyemo aramutekerereje byose Yetiro muziko yari umutambyi Yetiro yari afite ukuntu azi Imana bene data burya intambwe za Mose zaramujyanye zimuyobora ku muntu w'umutambyi ubyumve ijambo ry'Imana riravuga ngo Uwiteka ayobora intambwe z'abakiranutse ntukadute igihe usenga Imana igihe wumva uhura n'ibibazo n'icyaha ukakihana ntukadute na rimwe ko Imana itari imbere yawe ngo kuyobore Uwiteka ayobora intambwe z'abakiranutse Mose amaze no gukora agashya burya Imana yamuyoboye ku muntu imadiyane kandi irangije inamuha ko abasebukwe umva rero aragarutse umva umuntu w'Imana Imana igikuyobora ku bantu beza mushuti Imana igikuyobora ku bantu b'ingirakamaro cyangwa abo wowe ugira akamaro ibintu nibyo ndasubira Imana igikuyobora kuba kugirira umumaro cyangwa kuyobore kubugirira umumaro ntukaba hagati ntukabe mu kigare kidasobanutse ntacyo marayo nta nicyo wabamariye nta nicyo bakumariye mwene data buhoka
mwizina rya Yesu Kristo w'i Nazareti uwapfuye akazuka. Bohoka nta mpamvu jonjora urebe. Ese hari icyo bamariye? Niba hari icyo bamariye cyangwa unabisengera ngo ugire icyo bamarira, Yesu Kristo ahabwa icyubahiro. Ese hari icyo bakungura? Yesu Kristo ahabwa icyubahiro. Ibindi ntacyo bivuze. Ibindi na karasisi, ibindi ni Kigali muri ubu buzima n'abantu babiri ukeneye abugira umumaro, abimana ikohereza ngo bagire umumaro, cyangwa wowe umunsi ku munsi ababereye kuza kukugira umumaro. Nta n'uwamenya nawe warangiza ubagira umumaro. Imana ishimwe cyane. Mose rero arangije kuvuga, umva icyo umurimo wa Mose wakoze, umva icyo kuvuga amateka, umva icyo kuvuga bwa buzima bimara. Amaze kuvuga, Yesu ashimwe cyane. Yetira aravuga ati, menye neza ku Uwiteka ari we Mana nzima. Menye neza ku Uwiteka. Kuba yarashoboye Abanyegiputa na Farawo, menye neza ku Uwiteka ari we Mana. Urumva arazamuye. Ni nk'aho bivuye kuri Mose, none nta nubwo bikibaye inkuru ya Mose gusa, bibaye n'inkuru ya Yetiro. Haleluya. Urumva iyo uvuga ibintu ufasha umuntu kuzamuka esikariye, ufasha umuntu ko ibyo wabonye ku Mana aho ugejeje, uvuga Imana aho ugejeje, ubonye Imana bimutije nawe kuzamuka. Iyo Mana nawe ibaye Imana ye. Yesu Kristo uhabwa icyubahiro cyinshi. Iyo Mana ibaye Imana ye. Murumva impamvu yo kuganira n'abantu buzuye umwuka cyangwa bakunda Imana, akubwira iyo Mana ibaye Imana ye. Wowe ubwawe mu rugendo, buriya mu rugendo Yetiro atashya, ashobora kuba tuzahura mu ijuru, atubwira ati, niba duhuye ndabyizera, atubwira ati, burya rero maze gutandukana na Mose ubuzima bwanjye bwarahindutse, nabonye iyashoboye Abanyegiputa ikayishobora Farawo. Naravuze ngo iyo ngiyo niyo Mana, sinibeshye, iyi ngiyo niyo Mana. Mwene Data, ndagushishikariza ngo jyuvuga, jyuvuga. Mwene Data, ndakwinginga jyuvuga. Bwira abakuzi, bandike ku rupapuro bose. Ese kora gahunda, uvuga uti njyewe ngiye kuzabwira uyu. Hari ibintu byiza nabonye kuba maze gukizwa mwese cyangwa bantambuka imbere, nanjye ntisize kuvuga ibyo Imana imaze kugukora. Ubonye Yesu kuvuga aho yagukuye, bituma izo nshuti mbi zitagushaka zikuvaho, zituma ab'Imana yateguriye agakiza abakizwa. Nibyo bibiri, uba wivanyeho abakugendaho batagira gahunda, kuko burya basobanukiwe uburiwe. Choice ni yabo. Swati baragukurikira, barakurikira Imana yawe bataguza, ariko nawe umwuka wera azabiguha kugenda ubona abemeye kugukurikira, abemeye kugendana nawe, nawe ubayobore aho usengera. Kuko wenda ntunagira n'amagambo menshi yo kubabwira abandi, ariko bagukurikire, bavuga ati tumubonye w'Imana, iyo avuga biriya bintu ubona hari icyabaye, bazagukurikira. Ab'Imana yageneye agakiza kanyuze muri wowe, uzirebera bagukurikira. Ibi ndabivuga mbihagazeho. Ab'Imana itageneye agakiza bazaca hirya, ariko hari n'ikindi ngiye kugushyiriraho. Nabonye Imana igira icyo hakaba batabyemera nyuma y'imyaka 15, umva 15, 16, 20, bakazagaruka bavuga ati uziko bya bintu wajya kuvuga byari biri byo, n'uyu munsi mbihagazeho, n'uyu munsi niko bijya bimera. Noneho ukazasanga Imana yarabagendereye, bakibuka ibyo wigeze kubabwira. Imana niyo nyiribihe, Imana niyo muyobozi w'imitima, Imana niyo shefu w'agakiza. Yesu ashimwe. Byacu ni ukuvuga uko twabonye Imana. So mwene Data apfuka mu uyu munsi uvuga uti Mwami Yesu, ni bangahe banciye imbere ntigeze mbwira, ni bangahe nihoreye, ni bangahe ahubwo bahindutse ibikoresho byo kunsubiza mu byaha, ni bangahe bahindutse ibikoresho byo kunsubiza muri Egiputa, kuko ntashatse kwatura, kuko ntababwiye uwo ndi we, kuko ntababwiye Imana nabonye, kuko nagize isoni. Wibuke nugira isoni zo guhamya umwami wawe igihe cy'ibibazo, agira isoni zo kuguhamya nawe, kuguhamya imbere y'abamarayika bamwe baza kugukorera. Ndizera cyane kubyumvise. Pfuka mu uyu munsi usaba Imana uti Imana, mbababarira abantu bantambutse imbere ntavuga, mbabarira abantu banzi gutya, banzi ko niza ha, banzi ko nagiye muri iki gihugu, banzi ko nabaye aha, banzi ko umva byose barabizi. Icyo batazi ni Yesu wanjye, icyo batazi ni ibyaha wankijije, icyo batazi ni imbaraga wakoze kugira ngo ntabare. Ntibabizi kuko warabibimye. Mwene Data, operation Bohoka mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ndagira ngo nkubwire, nusubira inyuma ukaba umunyakuri,
twaba tuziranye tutaziranye uraza gusanga ibyaha wagiye usubiramo warabitewe no kutigeze watura uraza gusanga ibyaha waguyemo ari kutigeze uhagarara imbere y'umuhungu mwiganye umukobwa mwabanye inshuti mwakoranye kuko ntiwigeze uvuga utunameshekamwe nduyu noneho rero abo nizo zangabo satana akoresha nyine kugira ngo agusubizeyo Yesu ahabwe icyubahiro cyinshi amaze kubyumva rero ahimbaza Imana ariko aravuga ati sinavira mwaho umva niki haleluya mwami Yesu ndagukunda kundi ibintu twigisha kundi ibintu wigisha jonjora wumve niki yetiro aravuga ati ngiye gutamba igitambo ati ndumva ntavaha nakoza akantu kera bakera aho batandukanye natwe inshuti z'umusaraba iyo bishimaga batambaga ituro ryishimwe ngarutse ku ituro ryishimwe mwene data mu buzima wari watura ituro ryishimwe mu buzima hari ibintu wari wakora uvuga uti mbitewe no gushima imana mu buzima wari wicara ngo urondore ibyo imana yagukoreye bigukore ku mutima uvuga uti ariko mana nzakwitura iki ibyo uwiteka yankoreye nabikora wiki wari wicara ndagusaba mu izina rya Yesu uyu munsi wicara utekereze ibyo uwiteka yagukoreye ushima uti wari washima koko wari washima mu buryo uwiteka avuga ati uyu mwana arishimye aranshimye ndabibona abikoreye kwa nshima akoze iki kintu kuko ariho nshima ngo yetira tamba igitambo abitewe no gushima iyo mana yakoze ibyo bintu uziko atari obligé ariko umutima unyuzwe umutima unyuzwe iyo umutima unyuzwe ntukabeshye bene data tuzi kubeshya imana tukayibwira ngo nzakuririmbira wendire mu rusengero aha nabadashima bararira nabaregwa n'ibyaha bararira oh nzakubyinira d'accord ariko Dawidi yaravuze ngo sinzaho uwiteka ikintu kitampenda yesashim higura gira ikintu n'icyo ukora ngo ubwire uwiteka uti ntakubeshye abantu ntibabizi abantu haraho ntibazaho nasakiranye nawe abantu haraho ntibazi uwo wabaye we kuri je ariko genda bizi ujyuza mu nzu y'Imana ujyuza mu bwami bw'Imana ugenda uvuga uti uwiteka nzagushima aha mbere rero nishimwe ry'iminwa yawe ntukagira isoni shima noneho yetira ati tugiye gutamba dore ibyiza byabaye bose baraza batereka dutambe mwene data amasomo wize nangahe muri aka gapande wize iki usobanukiwe iki byandike ubohoke ubwire umwami uti mbohora kandi guhera uyu munsi ushyire mu bikorwa ibyo bintu wumvise ukwiriye gukora Imana data wa twese ikumpera umugisha igice cya kabiri cyaho ni yetiro agira Mose inama ndasoma kuva ku murongo wa 13 ngere kuri 24 bukeye bwaho Mose yicazwa no gucira abantu imanza abantu bahagarara bagose Mose bahera mu gitondo bageza nimugoroba sebuko wa Mose abonye ibyo akorera abantu byose aramubaza ati ibyo ukorera abantu ibi ni biki niki gituma wicara urumwe abantu bose bagahagara bakugose bagahera mu gitondo bakageza nimugoroba Mose asubiza sebukwe ati nuko abantu baza kuri gi ngo mbabarize Imana iyo bafite amagambo baza kuri gi nkabacira imanza nkabamenyesha amategeko y'Imana nibyo yategetse sebukwe wa Mose aramubwira ati ibyo ukora si byiza ntuzabura gucikana intege n'aba bantu muri kumwe kuko binaniranye biruta ibyo washobora gukora wenyine none mvira ibyo nkubwira ndakugira inama Imana igufashemo uba ari wowe mushyikirwa w'amagambo w'abantu n'Imana ujye ushyira Imana imanza zabo kandi ujye ubigisha amategeko yayo n'ibyo yategetse ujye ubereka inzira bakwiriye gucamo n'imirimo bakwiriye gukora kandi utoranye mu bantu bose abashoboye ubucamanza bubaha Imana b'inyangamugayo banga impongano ubaho ubutware bamwe batware 1,500,000, 50,000, 10,000 bajye bacira imanza abantu ibihe byose kandi urubanza rukomeye rwose bajye barukuzanira ariko urubanza rworoheje abari bo baruca
nuko niho uziyorohereza umuruho nabo bazajya bafatanya nawe nugira utyo imana ikabigutegeka uzabishobora kandi ubu bwoko bwose buzajya ahabwo bufite amahoro Mose yumvira sebukwe akora ibyo yamubwiye imana yacu ishimwe cyane hano tugiye mu isomo ry'ubuyobozi nshuti ushobora kuvuga uti sindi umuyobozi sinzi risoma icyo rije kuvuga ubu butumwa bwiza batubwira n'iki ko bagiye kutwigisha iby'ubuyobozi ntega amatwi ndakubwira muri aya masengesho Imana irahagurutsa abayobozi sinzi birashoboka ko wakwibona wisuzugura nka bagidiyoni birashoboka ko wakwisuzugura nka abantu bose bo muri bibiliya bavugaga nkanje ndinde na Mose ubwe ariko ngiye kukubwira muri aya masengesho watangazwa nuko umwami Imana ariho akwigisha ubuyobozi icyakabiri muri mwe mwese mu nkurikiye muri mwe abayobozi ikindi ubuyobozi ntibumenywa gusa abayobozi uziko abayoborwa bagiye bamenya amahame y'ubuyobozi bamenye principe za leadership bayoboka bayoborwa neza rero ndagusaba ngo umva nirisoma iby'ubuyobozi sebuko wa Mose ni umuntu yubahaga araje yayoboye mbere ya Mose yari umutambyi ntakiza nko kujya kwigira kuba kubanjirije mperutse kubivuga nabyo mwene data mukundwa ndagusaba mu nshuti zawe mu bakubanjirije mu bagutanze gira umutima ugisha inama gira umutima ureba hafi yawe mu bantu muziranye abakurusha hari icyo ngiye kukubwira ntushobora kubahuza byose ntushobora kubaho uretse Yesu manuka directement ngo akagwa kuri wowe cyangwa mwuka wera Imana izakwigisha kumva nabandi izabigenderera ibyicarire ibikore bishaka kugira ngo gukize ubwibone itume hari byo ugeraho ugomba gushaka abandi ugomba kujya kubaza abandi abakubanjirije abagutanze cyangwa hafi yawe abantu bazi ibyo ukora kandi bashobora kukubwira urugendo bagenze bakaguhugura Yesu ashimwe cyane waba umuririmbyi waba umusenzi waba businessman umucuruzi erega waba n'umuhinzi waba umworozi waba umumama mu rugo waba papa waba umushumba waba president waba umwami waba ucyo waba cyose ahuri jyugira umutima wo kwigira ku bandi ariko kandi Imana izakoresha abandi wanababonyemo icyo kintu waba umunyeshuri shaka abanyeshuri beza abakurusha umwige umurebe Yesu ashimwe ariko hari nabo Imana izakoherereza urabizi buriya Yetiro yarizanye ntabwo ari Mose wamubwiye ngo ngwino unyigishe leadership rekada ntabwo ari Mose wamubwiye ahubwo mu rugendo Imana yari yaraprévoye Imana yari yarapanze ko hari ahantu hari point runaka y'urugendo rwa Mose hazaza sebukwe umugabazi yarebye akamugira inama kuko yitegereje uko akora Yesu ashimwe cyane rero ntukajugunye inama z'abandi ntukihutire kujugunya iby'abantu bakubwiye kuko waba uri mudakurwa ku ijambo Yesu agufashe cyane uhinduke ukire ugira umutima woroha wumva n'abandi umutima wumva n'abandi Yesu ashimwe cyane rero Yetiro amugira inama ariko abanje amugira inama uwiteka munyuramo areba uko Mose akora haleluya aritegereza areba ukuntu akora aramubwira ati urabizi nitegereje ukuntu abantu batonze umurongo bene dati yo nibajije uyu murongo wa Mose numva twese abashumba tutari twagira uyu murongo umurongo wa Mose unkura umutima numva ari nk'igihe cy'amatora abantu batoye umurongo bagiye kumva umuntu umwe s'il vous plaît donc ako mwumva umutima bambe Mose nagukunze donc quand même biriho biramurushya ntazi n'ubundi buryo yabikora ariko haje umuntu utumwe n'Imana kumuha indi perspective haleluya haje umuntu uje kumubwira ukundi kuntu byashoboka Yesu ashimwe cyane ariko ubwo araho arabikora fidèlement mu bwizerwa ariho arabikora mwene data Imana iruhura barushye Imana izakuruhura urushye ntabwo Imana iruhura abanebwe ubwo se yaruhura umunebwe ntacyo yakoze ibaze nawe umunebwe ntiyakoze umunebwe ntiyigeze afata n'isuka ntiyigeze agira n'icyo akora mu byo yasabwe gukora Imana irakuruhurira iki
uraniha wicaye ntacyo wakoze urataka ntacyo wigeze ukora urabitaka ikintu imana yagusabye cyangwa icyo yakweretse cyangwa umurimo washinzwe nta ukora urashakira iki kuruhuka murabizi kwitotomba burya bivaho burya kwitotomba cyane n'abantu batagize icyo bakora nibo basakuza cyane imana idufashe cyane igukiza ubunebwe imana iruhura abarushye yemwe abarushye ndabaremerewe mu nsange ndabaruhura nubwo bavugaga imitwaro ariko nakazi Uwiteka ajya afasha umuntu warurushye mu kazi yesa shimwe mose yararushye ariko atabizi atazi nuko yabigenza se bukora murebe umukozi w'Imana aramurebe atuzaruha ati toranya ama strategy y'ukuntu agiye gukora ndabikunda cyane mwene data ababa mu buyobozi namwe abayoborwa burya Imana no mu buyobozi zamo ikavuga iti hindura imikorere hindura ibi bintu ntabwo bishoboka mwese murabizi mwese nkunda kubabwira ngo ubu nuko mba mfite mikoro mwese ntusuzugure no mu rugo mwaba papa mwe imana izababwira ngo impamvu bipfa ikubwira ngo dore kibyica hindura urumva abuyobora bake ahuba babiri batatu meme irisufi yuko abantu baba babiri burya ibibazo biba byabaye baba bagomba umurongo mwiza cyane yesa ashimwe cyane hari imana rero izi gutanga strategy cyangwa itanga perspective nshya y'uburyo ushobora kubona ibintu kandi ukabikora neza mose je taramugira inama yaramubwiye ati nubikora utyo aba bantu uzabageza muri destiny zabo uzabajyana muri destiny zabo uzabajyana mu iherezo ryiza ryabo nuhindura imikorere so ushobora kubura umwana mwiza ukunda imana ukorera imana wuzuye umwuka nta byahugira n'ukuri udasayisha ari kubuze strategy y'imikorere Yesu aguha umugisha Yesu aguha umugisha noneho bizago byose bikuzaho ibibazo byose biza byinshi bikaba bitewe n'imikorere bikaba bitewe n'uburyo bwo gukora Yesu ngo haye icyubahiro Imana igufashe uburyo bwo gukora ibibazo bikazanwa n'uburyo bwo gukora uburyo bwo gukora ibintu Yesu ashimwe cyane ijambo ry'Imana rirambwira ngo mu byakozwe n'intumwa burya intumwa zarakoze zirakora ziza kugera igihe abagore b'abagereki n'abandi bose ngo bacikanwa kwigerero nuko abantu barataka baravuga basa kujuwiteka arababwira ati uzi impamvu zizo nduru bavuga suko koko babeshya reka bavuze induru ariko ntabwo mwabikora ndabashaka me mutako muvuga ijambo gusa ndabashaka yuko musenga gusa ubu aho mugeze mu rugendo nicyo mbasaba rero hari imirimo mutari bukomeze umwuka wera bavugiramo ngo ni byiza ko dutora abana aho niho abadiyakoni bavuye warubizi ngo ni byiza ko ntabwo dushobora kureka ngo twirirwe muri ibi bintu byo kwirirwa dukubita hirya no hino mu bantu no imana irabayobora ngo ni mutora abantu ariko muzitondere bari abantu batorwaga Ikibazo si ugutora abantu uyu munsi ikibazo dufite mu rusengero ni ugutora abantu ni ukumenya abantu bujuje biriya bintu biba bisabwa mana dutabare mana dufashe mana nta maso tugira mu buyobozi bwose mu gihugu mu itorero bene dat ikibazo ni amaso y'umwuka tutagira ni ukutamenya ntushobora kumenya ninde ukwiye ntushobora kumenya Imana yonyine niyifasha abantu nabariya bageraga imbere bagasanga harimo abantu batoye bagasanga bibeshye Imana data twese idufashe cyane hanyuma none wa muha strategy aramubwira ati tangira ugire gutye wowe bumuvugizi bahagati y'abantu watoye nabazana ibibazo ngo babaciraga imanza imanza niki ntabwo ari imanza nk'urubanza rw'abantu bagiranye ibibazo nabyo byabagabirimo ahubwo habaga hari kubigisha ubuzima bwa buri munsi Yesu ashimwe cyane mwene data wumvise ko hirya y'ukuza mu rusengero hirya y'ukumva ijambo ry'Imana ukeneye bakubwira uko witwara mu buzima ukeneye kumenya uko witwara no mu buzima bwa buri munsi ariko ngiye kubabwira ubwibone bw'abana b'Imana ubwibone bwacu butuma tugira ngo byose turabize butuma tugira ngo ntabwo dukeneye utubwira kandi burya ntimuzishuke nizibikazara amagi n'abababwira nabo bakeneye abababwira Yesu ashimwe cyane noneho rero Mose arabwiwe ati ntabwo wazabishobora ubusuzumva buri muntu yatahaga yanegekaye aramubwira ati gabanya ibibazo bito wowe bumuvugize aba bayobozi batore nurangize ubigisha uko baba bavugana n'abantu ubigishe ecoute ubigishe gutega amatwi
ubigisha uko bumva ibibazo by'abantu ubereke ni gute ubabwire amategeko y'Imana ubabwire ko bakwiriye kubaha Imana nabo ubwabo ubabwire bumva abantu nibamara kumva abantu babumve babikemure ibibarenze iyo ni delegation ya responsabilité cyangwa ya pouvoir cyangwa ya leadership ibibarenze babikuzanire mwene data iyo principe n'uyu munsi rakora nta hantu abantu batangira kumva abantu cyangwa gufasha abantu ngo babashumbe natwe tugira HBF ntabwo muri HBF abayobozi ba HBF barangiza ikibazo baracyumva cyabarenga bakagihereza abapastori babo cyabarenga bakakizamura ndabwira abakristo benshi badukurikiye ba Omega Church ako nawe inshuti y'umusaraba wadukurikiye niko ubuyobozi bugomba kumera niko ubuyobozi bugomba kumera ntabwo abantu bari amen ntabwo abantu bari amen yo kugira ngo babari bo basolving ibibazo by'ubwoko ibibazo by'abantu b'Imana iyo babishyiriye umuntu mutoya mugenzi wabo ntibikwiriye kugarukira ku mukristo ukicaye ku ntebe agufasha gusenga ariko iyo bimurenze byanze bikunze nakuganishe kubabizi ubundi nuko nguko bimera naho mu bushumba mu gushumba mu bantu ntabwo ibibazo byabereyeho by'abantu kuguma ku rwego rwo hasi burya sisteme y'ubuyobozi iba yacitse kereka icyakemutse nabo bantu bakabibona bati cyari ikibazo cyoroshye cy'umunyeshuri cy'umuntu uresha nanjye nanyuzemwo cyakemutse ariko hari ibibazo biba bikwiriye gushyikirizwa bari hejuru bakarangiza babimenye kugira ngo nyine birangire abashumba babaye abavugizi b'Imana birangire na bosi ku kazi ari we wamenye ibyabaye hariya hasi kandi yamenye decision babifatiye ubwo ndavuga ahantu hose yesa ashimwe cyane rero ibi bintu bipfa mu kazi swatabayoborwa bakabyanga swatabayobozi tukayoberwa uburyo bwo kubikora ariko no kunguku mose aha niho hantu systeme nyinshi z'ubuzima zikora zirya zo muri societe zikora zirya izikora neza ntabwo ibintu bigarukira ku muntu umwe abihereza abandi kandi abandi nabo babikora buzuye ubwenge bw'Imana kuko hano turi mu bwenge bw'Imana kriteri rero turangize kriteri rero zo gushwazisa aba bantu reka tuzirebe aba bantu bagombaga gukomera guti aba bantu bagombaga kuba bameze bati abantu capable ngo abantu bashoboye bene data uziko mu kazi aho mukora no mu muryango mu rugo no mu rusengero no mu gihugu ntabwo abantu bose bashoboye ibyo uri hushakaho umuntu ntabwo abantu bose bashoboye ntabwo abantu bose bashoboye mbere na mbere kriteri ya mbere ya selection ka zituzivanemo ntabwo kriteri ya mbere ya selection ari ugufata uhise no abo ngabo baguciye imbere Mose we wabonye ko bari capable noneho hirya yo kuba bari capable muri icyo bintu ari abakandida kuri uwo mwanya icya kabiri ngo batinye Imana mwene data mu nzu y'Imana mu mirimo y'Imana ntabwo gutora abantu bikurikiza amashuri bikurikiza uburambe mu kazi bikurikiza bikurikiza ikisi amafaranga bikurikiza ikene wabo no abatinya Imana arashoboye icya kabiri kuko umuntu ashobora kuba ashoboye ariko ahugereye umuzi adatinya Imana ahugereye umuzi adatinya Imana icya kabiri rero niki atinya Imana niyo mpamvu mu gutoranya abantu hari abantu baba bashoboye akuzasanga na rimwe batinjira mu mirimo cyangwa bakora kubera iki ntakubaha Imana bagira adatinya atinya Imana icyo cyari cya kabiri cya gatatu inyangamugayo mu bantu kugeza aho bamuziye nta mugayo kandi niba hari umugayo mwamubonyeho aho mukora aho mutuye aho muri uwo muntu mu rusengero cyane hano turi mu bintu by'Imana niba hari umugayo mugasanga yarawuvuyeho mugasanga ni umuntu progressa ibyo ngibyo kuko twese tuza turi abanyabyane muzabyibagirwa twese tukizwa tuvuye mu Egiputa tugifite udusigisigi ariko kamem ari inyangamugayo hanyuma icyanyuma adakunda impongano impongano ni iki nyamugiyo bijya abaraye bamusuye
abamuterefona kenshi abamwitaho nabo ngabo atanze imyanya nabaho no no ntabwo impongano no kuvuga ikihengamisha umutima impongano ntabwo ari ibiguzi iteka by'amafaranga bene data impongano ntabwo ari kado abantu baguha impongano sabwa ari abantu bazaguha ibintu ngo oya impongano burya ni ikintu cyose gituma umutima wawe uhengama ikintu cyose gituma ugira preference ikintu cyose gituma urengera uyu gasibuyo niki kibigutera iyo ni impongano nuko utaba just nuko utaringaniza Mose baramubwira bati toranya ukurikije ibyo bintu igihe cyose muzasoma bibiliya muzasanga ibi bintu iteka bigendererwaho muzasanga ibi bintu ko ari bine ku muyobozi uyoboye abandi niba atanabifite upfuka mu byige abagukunda abakwitaho abakumere neza uhita ubatagatifuza uhita utekereza ko ari beza bashobora kugukunda bashobora kuba mubana ariko bafite de faiblesse muyobozi bafite de faiblesse bafite ukuntu hari ibintu batashobora kandi noneho urabizi warabibonye bene data iri ni isomo ritureba twese kuko byanze bikunze aho hamwe turayobora handi turayoborwa imana yacu ishimwe cyane kandi ayo masomo yo kuyoborwa tuba tugomba nayo kuyemera imana ishimwe kuko wakwibaza utari kuba ibintu byari bivuye hehe bihuriye hehe n'ivanjiri koko kweri ariko ndagira ngo nkubwire ibi n'ubutumwa bwiza buvuga ngo ibyo ni ibintu bituma abantu babana neza burya abantu bashobora kutabana neza biturutse mu bayoborwa cyangwa abayobozi nibandi bari bushobore Mose rero yatoranije abo bantu kandi uraza kubona amaze kubatoranya ikintu Imana yakoze kikubwira ko yagendanaga n'Imana Imana yacu ishimwe cyane ibi bintu rero bene data ahuri ahuyoborwa ahuyobora bisaba umwuka w'Imana bisaba ko nawe ubwawe ijambo ry'Imana mu migani rimwe ndavuga ngo kumvira uwiteka nibwo bwenge kuva mu byaha niko kujijuka abantu bayobora bashingiye kuvuga ngo Imana iravuga iki irashaka iki abantu bazatinya Imana bikaba ari byo biyobora ubuzima bwabo kuko utinya Imana azatinya ibi ibyo ibizamugeraho byinshi gutinya Imana bizamutsindishiriza Yesu ashimwe cyane turarangije rero bene data hanyuma noneho Mose jeteramubwira ati maze uzarebe bizatuma aba bantu bagira mu iherezo ryiza ryabo burya abantu bashobora kutayoborane bashobora kutageraho bagomba kujya kubera ubuyobozi bubi ya abantu bashobora kutageraho bagomba kujya swat ntibayoborwa cyangwa ntibayoboka cyangwa ntibemera ubuyobozi cyangwa se baraho ibi byose bikupa umurongo ukugeza mu iherezo ryiza ryawe niyo mpamvu nkubwira mwene data uri umudamu ufite umugabo ukizwa ca bugufi abana mufite papa na mama bakizwa cyane kuko badakizwa mushobora kuvuga muti hari giye batubwira ibintu bitari byo ariko niba bakizwa pfukama ubasabira umugisha buri gihe kugira ngo ahinduke abayobozi beza no mu rusengero dupfukame dusabira abayobozi bacu mu gihugu dusabira abayobozi bacu kugira ngo ubwenge no kubaha Imana bidomine tugubwe neza Imana data iduhana umugisha tugiye gusenga niki tugiye gusengera mwene data uziko nyoborwa ko dusengera ubuyobozi tugiye gusengera ubuyobozi n'abayoborwa nge gusengera wowe nange tuyoborwa ngo twumvire ubuyobozi twe kuba abajya impaka twe kuba batera hejuru niba hari n'icyo tutumva dupfukame tukibaza Imana tuyoboke aho turi hose nindangiza ndasengera ubuyobozi ubwo mu muryango haba mu mama uyobora urugo rwe haba mu papa uriho uyobora urugo rwe haba abana akaba aribo basigaye harimo mukuru uyobora urwo rugo ndasengera ubuyobozi bw'umuryango ndasengera ubuyobozi bw'itorero ndarangiza nsengera ubuyobozi bw'igihugu ndabasaba namwe aho muri muze gusengera ibyo bintu ndakwinginga mwene data tugira igihugu kandi ufite itorero kandi ufite umuryango Yesu Kristo aduhane umugisha Mwami Imana yacu mana nziza mana washyize structure muri societe ituruka mu ijambo ryawe mana washyizeho
uburyo bwiza bw'imiyoborere na ahangaha watangiye utwigisha kuyobora utwereka yuko umuntu umwe atakwihaza niyo mpamvu uherutse no kutwigisha ukuntu n'intumwa wazitoye washakaga baguhagararira hagati yawe n'abantu data mwiza ndabigushimira mana washyizeho umuryango mwami umuryango cyangwa famiye niyo mwami niryo banze rya societe ibintu byose byuririra ku muryango papa nkuzaniye imiryango nkuzaniye abayobozi b'imiryango mwami tubonye yetirabwira Mose ati ibi bintu bizakwica ntabwo mwami uburyo bwo kuyobora ari bwo bwica aba papa n'abamama bayoboye imiryango gusa ibyo babura uko bakwitwara ku bantu bayoboye uburyo babivuga uburyo bababanira mwami ibyo bintu byose birabagamburuza mana data watwese imana ikomeye we washyizeho ko urugo rwose rugira umuyobozi mana reka ubuyobozi bw'abapapa bwe guhinyurwa mu izina rya Yesu mana ndasengera abapapa ngo ubuyobozi bwabo bwe guhinyurwa ngo bacike intege kuko abo bayobora batabumva kuko abo bayobora bahangana nabo kuko mwami abadamu abana badashaka guca bugufi mana fasha abapapa babuze ibyo bagabura ubuyobozi bwabo bugahinyurwa kubera yuko baba yabakene cyangwa banyura mu gihe cy'ubutayu mwami fasha abapapa bacitse intege bavuga ati ndiyicariye mbivuyemo mana hembura umupapurira hembura umupapa biyobeye hembura uwo mama uvuga ati nabaye byose nabaye umugabo nabaye umugore nabaye byose nabaye abana nabaye hirya no hino mana ndasenga mu izina ryawe ryera we wasukumye umutima wa Yetiro agasanga Mose yarangiza ukamufungura amaso ukamubwira uburyo akwiriye kubigenza uyu munsi genderera abayobozi bo mu miryango kubw'icyubahiro cy'izina ryawe ruhura barushye rema umutima wabarira tabara mana ndakwinginga ubasubizemo imbaraga abakeneye mwami uburyo bushya bwo kuyobora ububabwire abakeneye mwami kwihangana no kwihanganira abo bayobora ubibashoboza ijambo ryawe mwami haraho ryavuze ngo abayoborwa iyo tuyoboranywe akangononwa ngo bibabaza abatuyobora mwami nako abayobora iyo bayoboranye akangononwa mwami ntacyo bishobora kumarira abayoborwa bafashe mwami be kwigunga be kwiheba be kurira be kubijugunya mwami Yesu basubizemo imbaraga Yesu nibindi byose abapapa n'abamama bayobora ingo nabo bana bayobora bakuru barumuna babo bahimbaraga baho ubushobozi baho ubwenge bahe kukubaha bahe kugusanga bakugisha inama cyangwa se bereke n'ababagira inama byose bibe byubahisha izina ryawe kandi biruhura barushye Yesu shima mana ndakwereka no mwitorero abashumba abayobozi conseil des sages mwami conseil y'abadikonzi bayobora mana ishobora byose uko abayobozi mu matorero bitwa mana ishobora byose byaba urugo rw'abapasteri akaba ariho bipfira byaba mwami mu nama y'abakuru akaba ariho bipfira byaba mu nama y'abadiakona akaba ariho bipfira byaba mu bamanuka hasi mana ishobora byose ndakwinginga uko nsabiye abayobozi b'ingo bari kugira abayobozi mu nsengero bahubwenge kizabo ngabo mwami bapfafana abo batagutinya abo ngabo bayobora nkaho bayobora ibintu byabo bwite ubakize mwami ubakize ubibutse ngo itororo ni ryawe ibibutse ngo abo bantu nabawe ubibutse ngo uzabababaza ubibutse ngo mwami abo bantu bagomba kugera mwami mwiherezo ryabo ryiza mana tubabarire tubabarire igihe cyose twirengagije ko dushumbye abantu bawe mwami tubabarire gutinya kuvuga ukuri mwami mana kuvuga ukuri nkuko kuvuga kuko ijambo ryawe ritwereka ngo wowe ntabwo wamenajaga mwami wavuga gukuri nkuko kuri ahubwo ukabona gutabaya abantu dufashe mwami mana ikiranuka ntabwo dushobora gutanga ibyo tudafite dushoboze natwe ubwacu tukwiyubakeho tugushake dushake inama zawe dushake amategeko yawe nkuko Mose yazaga kumva amategeko yawe n'inama zawe akamanuka ariza ajya kuvuga reka mwami abashumba n'abavuga butumwa twe kuvuga inkuru twe kuvuga ibipara mwami tuvuge conseil yawe tuvuge ubuzima bwawe tuvuge ibyo ushaka tuvuge mwami ibyo wifuza mu bantu ducyahe duteshe twubake duhagarike tubikoreshejwe nawe mwami Imana bidushoboza mwami reka twe guhinyuka
Mana ishobora byose reka twe guhinyuka. Reka mwami twe guhinyuka. Reka umwanzi ye kuduhinyura natwe ngo tubyemere mu izina rya Yesu Kristo. Mana reka nkwereke abayobozi b'igihugu. Mana data ndasenga ngo uzana abajyanama bameze nka Yetiro. Tanga umutima ukubaha, tanga umutima ukumva. Mwami Imana ishobora byose wakoresheje abami, Dawidi waramukoresheje, Salomo waramukoresheje, Bahezekiya wajya kubanyuramo, Kuro wamukoreyemo bitangaje utabara ubwoko bw'Imana. Mwami Imana Nebukadineza wari warakunaniye wageze aho ngaho wahindukira umutima wawe. Mwami ndasenga kuko uri nyiri ububasha, uri nyiri ubutungane bwose, uri imbaraga, urashoboye, ndagusaba Mwami Imana abayobozi bacu ubasange Mwami inama zawe zibagereho, inama nziza zibagereho, bumva ubwenge bwawe, kandi Imana gwiza abagutinya, gwiza abakubaha, gwiza abatanga inama zitabogamye, inama zidahengamye, inama zitarimo inyungu zabo, inama zitarimo mwami ubushake bwabo, inshuti zabo, ahubwo inama nziza zirimo kureba mwami ibyiza bibereye abayoborwa. Mana wadushyizeho ngo tube umucyo. Twebwe itorero turi umucyo, twebwe itorero turiho mwami ngo tumurikire isi, tumurikire n'ibihugu byacu, abantu bakuyoboke ku bwinshi. Mana biduhe, biduhe. Mana ndeke yaho, ariko nzi kukomeje. Girira neza ibihugu byacu, girira neza amatorero yacu, girira neza ubwoko bwawe, girira neza imiryango yacu. Mbisabye nzi kubasha gukora ibirenze ibyo ngusabye, kubw'icyubahiro cy'izina ryawe ryera. Amen. Imana iduhana umugisha bene data. Mwakoze mukomeze musenge mutyo. Ndiringira cyane ko nimugoroba muza gusengera imiryango yanyu mutabogamye, mutabogamye mushyira mukuri, mugasengera amatorero yanyu mutabogamye mushyira mukuri, mugasengera igihugu cyacu mutabogamye mushyira mukuri, mu izina rya Yesu. Amen.